Dutangiye episode ya 5 y'inkuru yacu ndetse nizere ko iri kuba yabashimisha. Nanjye aho kageze kari kuba kanshimisha cyane. Ubwo ngubwo muribuka ko twasize umuhungu ari kuba yabwira yiyete wakoze cyane. Ati giye kuba waruhuka, umukobwa niko gutangira kuba yamubwira ati ndumva mu nda bitameze neza, ari yahitamo kuba yamubwira ati tujye ku bitaro. Ubwo ngubwo barakwereka ahangaha Michael yarari ahangaha Zini Reni aza kuba yamubwira, aramubwira ati dore ya proposal ya project turi kuba twakoraho. Niko kuba Mike yamubwira ati ni ibiki uri kumpereza wowe? Ati uyu mwanda ni nyabaki uri kuba wampa ngo ni proposal? Ati ubu ngubu ngibi uri kubona wowe bishimishije nk'umuntu ukora ama design? Ati usubiye design wajyanira kubahe bakire bakaba bayishima ku buryo bagwaza iriya miliyoni 50. Nawe unyumvira umugabo kuntu yatangiye kuba yakihakana Zirini kandi yarazi ko bumvikanye. Ubwo ngubwo Zirini yagumye ahangaha yibaza ati se byagenze gute? Ubwo ngubwo muri ako kanya hari telefone yamuhamagaye, arangije aritaba. Ubwo ngubwo niko kuba bamubwira ati ibyo washakaga twabashije kuba twabibona. Ati ubu ngubu waza ukabitora. Ati ubu ngubu waza ukabitora ukaba wabijyana ukabikoresha icyo washakaga. Ubwo muri ako kanya barakwereka hari uwaruje ahangaha azanye amazi muri keto. Ubwo ngubwo niri ubwo ako kanya umuganga yaraje atangira kuba yamubwira ati ibisubizo by'ibibazo mufite byabashije kuba byaboneka. Ati twasanze umugore wawe atwite. Ubwo ngubwo Irini ko kuba yavuga ati atwite? Ati se ubu ngibi muri kuba mwambwira? Ati ni ukuri? Ubwo ngubwo ari yamwatse dokima, arangije areba ibisubizo ukuntu byaje bimeze. Umuganga niko kuba yamubwira ati nyuma yo kuba twamupima nuko twasanze bimeze. Ubwo ari muri ako kanya yaratunguye, umuganga akomeza amubwira ati ubu ngubu ni ugutangira ukaba wamwitaho. Ari yaratunguye aramubwira ati se ibi bisubizo mumpaye ni ibya nyabyo? Umuganga ati yego nuko nguko bimeze. Ari yasigaye aho ngaho aguye mu kantu ariko kuba yakibaza ati se yibura yaba atwitera? Ubwo ngubwo muri ako kanya yaje yacitse intege ndetse atangira gufungura inzugi zo kwa muganga zitura umujinya. Barakwereka muri ako kanya utari uzi ibyabaye yabonye yinjiye yarakaye. Ubwo nuko nguko bari kurebana. Ubwo ngubwo yari akiri kuba ya designinga ya project yiwe, ndetse muribuka yuko bari bahatanye na ya Wanga group yo kwa Zini Reni. Ubwo ngubwo yatangiye kuba yabaza atari koko mbona utishimye. Niko kuba yatangira kuba yamubaza atari ko kabanza nakubaza mbere yuko mbaza. Ati muri iyi minsi ati hari umuntu mwarahuye mu buryo budasanzwe? Ubwo ngubwo yakomeje amubaza ati se ninde mwarahuye muri iyi minsi? Aba ntari mbizi. Ati nk'umugabo? Ati cyangwa se umuntu runaka w'umugabo? Ubwo ngubwo niko kwiyumvira aravuga ati umuntu w'umugabo twaba twarahuye? Ubwo baramubwiye ati Chief Wanga. Ati Chief Wanga? Ubwo yaratunguwe atangira kuba yavuga ati Chief Wanga ntago ari umugabo umeze gutyo natekereza. Aravuga ati muri iriya minsi utari uhari wari uri kwirukanka? Ati niwe twari kumwe. Ubwo muri ako kanya umusore byaramucanze. Ari kuba yamubwira atari ku bundi kutari kumbwira icyabaye. Ati habaye iki? Ubwo umusore niko kuba yashyira ibisubizo bari bamuhaye aho ngaho, utangira kuba yamubwira ati bitwaze gake. Ubwo muri ako kanya utangiye kuba yamubwira, ubwo muganga yarinjiye aramubwira ati ibisubizo twari twaguhaye twibeshye. Ati dore ibisubizo bya nyabyo. Ati uwo mukobwa ati ni mu nda gusa na abdomino byari biri kumurya. Ati ntago atwite. Ubwo ngubwo muri ako kanya yaratunguwe aravuga ati ibise bishoboka bite? Ubwo nako karamurebye ati ngiye ntwita. Ubwo ngubwo yatangiye kuba yabwira abaganga ati ikindi gihe mujye mushishoza neza mbere yuko mutanga ibisubizo. Nuko yari ari kureba ari kubivuga ati nawe yari yampangayikiye mbere. Ubwo umukobwa we bamwise Munyakazi ahangaha yakomeje kuba yakikorera akazi kiwe, ndetse ari no kuba yadesigninga. Murabona ko yari yakoze akadesign keza ndetse gatangaje kanashimishije. Ubwo ngubwo yaritegereje ku ruhande abona yamusinziriye iruhande rwiwe, atangira kuba yamukomanga. Mwibutsa kureba neza niba waradukoreye subscribe
nuba utarayikora ube wayikora, ndetse like na comment ni ingenzi cyane, ndetse ube wajyamo utange igitekerezo muri comment cy'uko uri kumva aka gakuru kandi nikaba kagushimisha ubashe kuba wagasangiza bagenzi bawe mu buryo bwa share. Ubwo ngubwo agakobwa karamubwiye ati ndarushye, ati ngiye kuba naruhukaho, ati ibisigaye ubu ngubu ni ibyawe, ati ndatekereza narangije. Ubwo umusore niko kuba yafata ya design y'umukobwa yakoze, arangije aritegereza, arangije kuba yitegereza n'agakobwa. Ubwo niko kuba yakegera gake, arangije aba yagaha akabizu. Agakobwa muri ako kanya amaze kuba yagasoma niko kuba kakanguka karamwitegereza nako karamureba. Disi agakobwa kari keza ntacyo kari gatwaye, ndetse muribuka ko uyu mukobwa yari umugore wa mukuru w'uyu musore bita Lijenge. Ndetse murabizi ngo amata azaguha cyangwa se ikihu kizavamo igihu ukibona hakiri kare. Ubwo ngubwo bidatinze muri ako kanya umusore yasohoye umukobwa aho ngaho ku bitaro. Umukobwa amubwira ati ngewe ubu ngubu nkeneye kuba najya kwinywera, ati ngewe nkeneye kuba nanywa. Ubwo umusore niko kuba yamubwira ati ubu ngubu wowe nta kintu na kimwe wemerewe kuba wanywa, ati ugomba kuguma utuje kandi ugakuma uri umurwayi. Umukobwa niko kuba yamubwira ati se wowe ko waje kundeba wanyoye amata, ati hari ikintu nagutwaye. Niko kuba yamubwira ati abaganga rero bantegetse kuba nakwima icyo kuba wanywa kuko ntabwo intuzo zawe ziri kuba zakora neza, ati ugomba kuba wakira, ati kandi tugomba kubaha amategeko ya muganga. Ubwo umukobwa niko kuba yamubwira ati n'ubundi wowe mba mbona ibintu byose wabipanitse, ati ngewe ndaza kuba nakwihisha njya kuba nakinywera ku nzoga. Disi murajya mwumva amagambo umukobwa yari ari kubwira umusore. Ubwo umusore niko kuba yatangira kuba yamubwira ati shiri utangiye kuba wacitinga, ati ubwo ngubwo ndaza kuba nabwira muganga ashaka abandi baganga baba baguhambira imigozi, ati utaza kuba wancika ukajya kuba wanywa inzoga. Umva ukuntu umusore yamubwiye. Bidatinze barakize ndetse babyukira mu kazi ahangaha. Disi umusore yabyutse ari kwirebera muri telefone, bigaragara ko atitaye ku mukobwa muri ako kanya. Ubwo umukobwa yari yumiwe, atangira kuba yamuhengereza ariko umubaza atari ku bundi ko tuvuye mu rugo mbona uri bize, ati uri mu biki? Ubwo umusore niko kuba yamubwira ati we ibyo ndimo ntago bikureba muri aka kanya, ati reba ibikureba. Ubwo umukobwa niko kuba yamubwira ati si wowe wahoze uri kumbuza kuba nacitinga, ati we kuri kuba wabikora. Ubwo umusore aramubwira ati ariko ngewe ntago ndwaye. Ubwo niko kuba yamubwira ati ya design yawe, ati nabaye nayishyira ku isoko rya online market, ati kandi ndatekereza hatangiye kuba yacuruzwa, ati kandi ikindi wowe nta kindi kintu tuvugana ajya mu kazi. Ubwo umukobwa agiye kuba yajya mu kazi umusore aramubwira ati garuka ahangaha, ati hindukira. Ubwo niko kuba yamubwira ati mpindukire? Ubwo niko kuba yamubwira ati yego. Ubwo ngubwo niko kumubwira ati umukandara wawe wari wafungutse, ati amahame manze nawe gufungira neza, ati utaza kuba wasebera mu bandi bakozi. Disli n'uyu mukobwa nubwo bakoze ubukwe butemewe n'amategeko cyangwa se ubukwe bita wild marriage, ntabwo bari babanye nabi, ndetse hagati yabo nta n'umutima mubi wari uhari. Ubwo ngubwo umusore niko kuba yamubwira ati wowe jya mu kazi kawe. Ubwo ngubwo nuko yinjiye muri ofisi y'ahantu akorera, asanga abakozi bamwishimiye cyane ndetse batangira no kuba bamukomera amashyi. Arangije nawe atangira kuba yaseka ari kwibaza ati se habaye iki? Ubwo habaye iki? Bigaragare ko atarazi icyabaye. Ubwo bamwe mu bakozi bakorana batangiye kuba bamubwira ati dutewe ishema nawe, ati ndetse ati se wari ubizi ko design wakoze atari iri ku mwanya wa mbere ku isoko, iri guhatana n'izindi design, ati kandi kugeza ubu ngubu nta yindi irayihiga usibye iri ku mwanya wa mbere, ati abantu niyo bari gukunda, ati ubu ngubu kampani yacu yujuje n'inyenyeri 5, ubu ngubu bayita Universal Group, ukongeraho 5 stars. Ubwo umukobwa yarabyumvisha aratangara
ndetse mwibuke ko nta kintu yari yabimubwiyeho. Ubwo ngubwo muri ako kanya bari kuba bamushimagiza, Zine yatangiye kuba yanyura ku itangazamakuru ari kuba yavuga ati iriya project bari gukoresha bari kugurisha ku isoko, ati Universal Group yarayitwibye, ati kandi nizere ko uri CEO wa Universal Group ari buze kuba yadusaba imbabazi binyuze mu bitangazamakuru, ati kandi ikindi mwamenye polisi iri kuba yabakurikirana ubu ngubu. Ubwo niko kuba yakumva amagambo avuzwe na Zine, atangira kuba yakibaza aho umukobwa ari ati ubu ngubu bimeze bite. Umukobwa wari uri aho ngaho nawe yumvisha amakuru, abakozi batangira kuba bavuga ati yo, ati maskini disi, ati ubu twari turi kwibaza ukuntu waba wakoze iriya design imeze kuriya, ati ahantu waba wakuye igitekerezo, ati naho wagiye kuba wakiba iby'abandi. Ubwo umukobwa yatangiye kumva asebye, ndetse mu kanya kashize bari barimo kumutakagiza, ubu ngubu muri aka kanya bari kuba bamusebya bamubwira ati n'ubundi wowe nta kintu ushoboye. Niko kuba yababwira ati ni njyewe wabashe kuba nayikorera, ati mwicira urubanza. Ubwo abari aho bose batangira kuba bavuga ati oya genda, ati genda. Ubwo muri ako kanya yahise yinjira aho ngaho muri office abakozi bakoreramo, atangira kuba yababwira ati mwiba muracira urubanza mugenzi wanyu, ati la design yakoze, ati yayikoze muri ruhande, ati kandi inspiration ngiye yayikuragaho, ati rero mwamucira urubanza kubera ibyo mwumvise buriya avuze ku binyamakuru, ati kandi murabizi iyi kampani yacu n'ubundi ntago ikorana na kampani ya bariya, ati kandi ikindi uyu mukobwa ntago mugomba kuba mwamublaminga kuko ibyo yakoze niwe ubizi, ati kandi niwe wari wabyikoreye. Arangije nuko nguko yamufashe ukuboko aramubwira ati sheri twigendere, ati tuva aha ngaha. Bidatinze umusore yahise azanya muri biro aramubwira ati nanjye nabonye amakuru, ati kandi nabonye ibyo Zine yari ari kuba yavuga, ati nabonye atari ukuri. Ubwo kandi akomeza amubwira ati muri ibi bihe turimo ugomba kuba wakitonda, ati dore ko utameze neza. Ubwo yatangiye kuba yamubwira ati iki ntabwo ari ikibazo cyawe, ati ni icyanjye ndaza kuba nagikemura. Ubwo umusore niko kumubaza ati gute, ati ngenda bizi wabikoze, ati reka njye kuba nabikemura. Ubwo muri ako kanya umukobwa niko kuba yafata telefone, arangije atangira kuba yahamagara, aravuga ati hey what's up, ati twaba twavugana, ati duhurire hamwe dusanzwe duhurira, ati kandi ntuze kuba wakererwa ndaza kuba mpari. Kumbe barakwereka aho ngaho yuko wa mugambanyi ndetse ari aho ngaho. Ubwo yaje aho ngaho mu ijoro, ndetse barakwereka ahantu yaje yinjira yihishe. Ubwo ngubwo niko kuba yafungura imashini, sinzi icyo yari ari kuba yashaka muri iyo mashini. Arangije yitegereje neza, arangije afata telefone yiwe arahamagara aramubwira ati ibyo washakaga nanone birahari, ati se twaba twahura cyangwa mbikohereze. Ubwo ngubwo nuko yahamagaye aravuga. Kumbe barakwereka aha ngaha yari yaje guhura na musaza wiwe Zine. Ubwo Zine niko kuba yatangira kumubwira ati hari hashize igihe kinini tudahurira aha hantu, ati se umeze neza. Ubwo niko kuba yatangira kumubwira ati iriya mikino uri kuba wankina, ati sinayikunze, ati se biriya bintu wowe wabisobanura ngo iki, ati se biriya byitwa gute, ati ntago nari nzi ko wankora biriya bintu, ati se biriya bintu wakoze wabibwiwe nande, ati wabikuye hehe. Yatangiye kuba yabwira Zine ati dore nta nubwo wibuka uyu munsi cyabaye, ati se uracyibuka, ati ntago wibuka ko uyu munsi ari isabukuru yawe, ati kandi twajyaga dukunda kuyizihiza aha ngaha. Ubwo ngubwo Zine niko kuba yamubwira ati urakoze ku bw'ibi ngibi unyibukije, ati ntago nabyibukaga, ati kandi urakoze cyane. Ubwo umukobwa muri ako kanya yatangiye kuba yamubwira ati numvisha amakuru kuri kampani yanyu ngo mufite product nshyashya ndetse iri ku isoko, iri kuba yakundwa n'abantu benshi. Zine niko kuba yakikiriza ati yego. Ubwo umukobwa atangira kuba yamubaza ati se ninde wabaye wayikora, ati ndashaka kuba nahura nawe. Ubwo ngubwo nawe ni uko kuba yamwitegereza. Umukobwa aramubwira ati mu by'ukuri ndashaka kuba nahura n'uwo muntu wakoze iyo product yanyu.
Zini rero niko kuba yamubwira ati it's just collaboration, ati ni akantu gatoya, ni abantu twahujwe dukorera big project. Zini rero yatangiye kuba yamubwira ati nyiri igitekerezo no kuba yakora iyi projet ati ni umukobwa bita Jimmy. Ubwo umukobwa niko kuba yamubwira ati Jimina, ati se uramuzi? Ubwo ngubwo atangira kukwereka ka gakobwa k'akagambanyi ariko kazanye dokima za projet Universal Group yari iri kuba yakoraho, ari nayo uyu mukobwa yari ari kuba yakora. Bwamuzaniraga ibipapuro by'ibyo yaramubwiye ati nudacunga neza kampani yawe iraza kuba yagwa hasi. Ubwo ngubwo muri ako kanya amaze kuba yakumva ibyo ngibyo yaragurutse aramubwira ati kubera iki mwakoresheje design zibwe? Yaramubwiye ati njyewe iriya projet ni njye wari uri kuba nayikoraho, ati kandi Jimina yabashije kuba yayiba. Ubwo muri ako kanya bakimara kuvugana gutyo, wa mugabo Michael yahise yinjira atangira kuba yabwira Zilini ati Zilini urantengushye. Ubwo ngubwo Zilini niko kuba yahaguruka aravuga ati reka nsobanure. Michael aramubwira ati nta mpamvu yo kuba wakwisobanura, ati ibyawe nabashije kuba nabimenya. Ubwo ngubwo niko kuba yamubwira ati nta mpamvu yo kuba yakwisobanura, ati ubu ngubu ibimenyetso byose ndabifite, ati kandi nta n'impamvu yo kuba nabugira icyo mbabwira ubu ngubu kuko ibipapuro bya original ni ngewe ubifite. Ako kanya abanyamakuru batangiye kuba bakinjira batangira kuba babaza Zilini bati kubera icyo washatse kwandagaza ndetse no gutera utwatsi kampani ya Universal Group, ati wabitewe n'iki? Ubwo muri ako kanya Michael nawe yatangiye kuba yabwira umukobwa ati ubwo duheruka kuba twavugana na kwitwayeho nabi bitari ngombwa, ati ndakwinginze reka project yacu ikomeze, ati kandi ati twaba twatangira n'amasezerano bundi bushyashya. Ubwo umukobwa yaramubwiye ati umwanzuro ntago nawufatira ahangaha, ati nzabanza nabitekerezaho. Ubwo ngubwo nuko yakatiye abo bose bari aho ngaho, ndetse na Michael washaka kongera gusinya amasezerano na kampani ya Universal Group aramubwira ati ngewe ubu ngubu ntacyo mfite cyo kuba nabivugaho. Ubwo Zilini yasigaye yidefanda mu mafuti ababwira ati mwe muretse mbabe nabasobanurira. Ubwo ngubwo abanyamakuru niko kuba batunga mikoro. Michael arababwira ati ngewe ntacyo mfite cyo kuba navuga. Barakwereka nyuma y'intsinzi muba mugomba kuba mwaserebura kandi mugasereburira intsinzi yabaye. Ubwo ngubwo nuko yatashye arangije we naribategura kuba baserebura intsinzi, niko kuba wategura ikirori ahangaha. Ndetse babakozi bose bakora muri Universal Group batangiye kuba basaba imbabazi umukobwa ahangaha bamubwira ati ati tubabarire, ati twari twakwitiranyije, ati twari twakibeshyeho rwose ugomba kuba watubabarira, ati kandi ikindi ati ntabwo twari dusobanukiwe, ati natwe twaguye mu mutego. Disi ahangaha hari akana kari gashyira mu bikorwa ahangaha kabaye kamusaba imbabazi. Niko kuba yababwira ati nta kibazo. Ubwo namwe murabizi intsinzi burya nicyo kintu cya mbere kiryoha mu buzima, kandi iyi intsinzi yaje tuba tugomba kuba twaserebura twese kandi tukayisereburira. Ubwo yatangiye kuba yababwira ati mwebwe mwe mwatuza mwumve ko nta kibazo, ati n'ubundi turi timu imwe, ati tugomba gukorera hamwe. Ubwo yatangiye kuba yababwira ati ubu bwa mbere n'ubwa nyuma mufata mugenzi wanyu mukamushinja amakosa kandi atayakoze. Disi yarasa n'ari kongera kuba yadefanda umukobwa kandi n'ubundi byari byarangiye. Ubwo niko kuba yababwira ati n'ubundi nagiye intsinzi idataha iwacu, ati mureke uyu mugoroba tuwugire uwacu tube twakinywera. Ubwo ngubwo nuko yatangiye kuba yareba ababwira ati ubu ngubu ati nanjye nari nakozwe n'isoni kumva biriya bintu byabaye, ati kumva ko bari kunshinja ngo nibye projet y'abandi. Ubwo nawe nuko nguko yatangiye kuba yareba ndetse muribuka ko buri gihe yitegereje uyu muhungu ababona ari umugabo we bita Lijenge yabuze. Ubwo niko kuba yababwira ati se ubundi hari icyo mufite kuba mwakora muri uyu mugoroba usibye kuba mwareka tugakomeza twibereye hano nk'ikipe n'ubundi tugakomeza twinywera? Ubwo ngubwo nuko batangiye kuba banywamo. Arababwira ati ubu ngubu ati ndatekereza nta kibazo kiri hagati yanjye namwe, ndetse ubu ngubu nta mukozi nta boss uhari, ati muze kuba mwakisanzura.
ubwo ngubwo ni uko bakomeje kwinywera, ndetse aho ngaho hari n'ibiryo bari gukomeza kuba bakirira, ndetse murabizi iby'abazungu bakunda ibiryo bishyushye, ubwo bari gukomeza kurya biri no gushya. Ubwo arababwira ati kuri uyu munsi ndabanezerewe, ati kandi ndishimye cyane kuba turi kumwe aha ngaha nk'ikipe. Ubwo niko kuba yababwira ati ndetse nanjye ndishimye ubu ngubu, ati mureke twicare twongere tube twanywamo mu kanya tuze kuba twataha butira turi aha ngaha. Ubwo mu bigaragara urabizi ngo ukanywa witonze, nyuma kakaza kuba kaguta muri bagenzi bawe. Bigaragare ko yari amaze kuba yasinda, atangira kuba yavugishwa ndetse anavuga ukuntu ari mwiza cyane by'agatangaza bihebuje. Disi wari uri aho ngaho yatangiye kumva umusore ari kuba yamushonyagiza ndetse anamushendegeza, avuga ati ndagukunda, ati ndagukunda. Ubwo abasaza bari aho ngaho nabo babana mu ikipe batangira kuba bavuga ati turabashyigikiye, ati muzibanire. Ubwo ngubwo yarebye abona hirya mugenzi we ari kumubura, arangije arahamagara ati ubu niko kuba yakitaba, aravuga ati ntago ndasinda, ati ndacyarimo, ati ahubwo reka mbe nanywa bwa nyuma, ati ntaza gusinzira ntaranywa. Ubwo niko kuba yakomeza abwira ati ubungubu guhera ubungubu uri uwanjye, ati nta muntu n'umwe tubashe kuba twagusangira, ati kandi nizere ko amagambo ndi kuba nakubwira uri kuyumva. Bidatinze muri ako kanya isaha zo gutaha zarageze, ndetse nuko nguko batashye. Umukobwa ari kuba yabwira umusore ati ugomba kuba waryama ubungubu ugasinzira ukaruhuka, ati dore ejo ni akazi. Gusa ntago yari yishimye muri ako kanya. Disi hari igihe cy'agahinda kigeramo, ubwo yari avuze ati mukuru wanjye Rijenge, ati tukiri abana iyo yajyaga kunywa inzoga ni ngewe wazaga amuhetse kandi ari mukuru. Ubwo ngubwo bisa naho yari amwibukije umugabo wiwe muri ako kanya. Disi atangira kuba yababaramo, ari kureba umusore amwitegereza cyane. Ubwo umusore nawe nuko nguko yamurebye, aramubwira ati ubungubu noneho, ati igitekerezo cyawe ndagishyigikiye, ati ntago ndi buze kuba narara hano, ati ngiye kukuryamisha nanjye njye kuba naryama. Ubwo ngubwo niko kuba yamubwira ati ariko wakagumye aha ngaha tukagumana. Ubwo ngubwo muri ako kanya yatangiye kuba yakikuramo imyenda. Mwibuke yari yasinze kandi umukobwa yari yarahereye kera ashaka kuba yareba neza ko umusore nta nkovu afite, kugira ngo yumve ko atari kuba yamubeshya. Ubwo umusore amaze kuba yakuramo imyenda hejuru ishati, atarayikuramo neza niko kuba yamwitegereza, arangije abona nta nkovu afite. Ubwo ngubwo agahinda kakomeje kuba kamwica muri uwo mugoroba. Umusore amubwira ati se ko mbona utishimye, habaye iki? Ubwo umusore niko kongera kwireba, nawe areba ahantu umukobwa ari kuba yamureba, ari kwibaza ati se umukobwa ari kuba yareba iki? Ubwo muri ako kanya niko kuba yamurekura, ndetse n'agahinda kamwishe, ubona ko yacitse n'intege. Arangije atangira kuba yasubira inyuma, arangije arakata arigendera. Ubwo wari uri aho ngaho utari uzi ibyabaye, ndetse ntabwo yari azi ko umukobwa amaze kuba yamuvumbura, amaze kureba neza ko ya nkovu ntayo afite. Ubwo nawe yasigaye aho ngaho mu rujijo, arangije atangira kongera kwireba, ari kuvuga ati se habaye iki? Akwereka aha ngaha anti na anko w'umukobwa batangiye kuba bavuga ati ubungubu iki kibazo twaguyemo turakibasha kuba twakivamo gute? Ati kandi nta mafaranga dufite, ati se ubungubu biraza kuba byagenda gute? Anti niko kuba yabaza anko w'umukobwa ati ubungubu se turazibanzwa tuzerekeza he? Anko w'umukobwa niko kuba yavuga ati tugiye kuba twagaragara, ati aho twahereye tugiye kuba twagaragara. Ngo muri ako kanya anti w'umukobwa we byaramucanze, atangira no kuba yarira. Kumbe barakwereka aho ngaho Chief Wanga yari arimo kuba yaza, ndetse afite n'igikapu cyangwa se bakunze kwita briefcase. Ugatangira kuvuga ati se kubera iki mutayingurisha? Niko kuba yafungura bereka amafaranga, barangije batangira guseka. Ubwo anti w'umukobwa niko kuba yavuga ati turayigurisha, ati turayigurisha. Kumbe barakwereka aha ngaha mu rugo rw'abakire
ndetse barakwereka Choimani ise wari yari yicaye ahangaha. Ubwo ngubwo niko kuba yakinjira ndetse atangira kuba yabwira papa wiwe ati papa, hari ibibazo byinshi maze iminsi nibaza, ati kandi ndatekereza ibisubizo byabyo biri buze kuba byava kuri wowe. Ati se kubera icyo uriya mukobwa akunda kunyitiranya na Lijenge, ati ariko aba ashaka kuba yareba inkovu iri mu gatuza kanjye. Ati niba nyitiranya na Lijenge kandi nkaba nzi ko ndiri, kandi ukaba warambwiye ko nigeze kuba nakora impanuka, ibi bintu biri guhurira hehe? Ati bikomeza kuba byantera urujijo ngewe. Ubwo ngubwo muzehe niko kuba yatangira guhaguruka, atangira kuba yabaza umwana we ati se umeze neza? Ati uri gutekereza neza? Ubwo papa we niko kuba yatangira kuba yamubwira ati izo nzozi uba ufite zo kuba warakoze impanuka, ati ntabwo ari izawe, ni iza mukuru wawe mama we, turashize. Ubwo ngubwo barakwereka umwana avuye kuba yahura na papa wiwe. Ubwo umukobwa ahangaha Yoko yatangiye kuba yazamwereka ahangaha, atari kumubwira ati dore ahazabera ubukwe bwacu, atangaha niko tugomba kuba twakorera ubukwe. Ubwo akiri kuba yamubwira aho bagomba gukorera ubukwe, nuko nguko yinjiye. Ubwo yari amaze kubona ko ibintu ari gukoreramo aho ngaho bitazashoboka, arangije aza kuvuga ati mbere yuko mba nagenda, ati mbasha kuba nabikumenyesha, ati kandi ndaza kwandika n'ibaruwa iza kuba ibikumenyesha. Ubwo Yoko niko kuba yatangira kuba yamubwira ati nta mpamvu yo kuba yakandika ibaruwa, ati niba ugiye genda, ati genda ntiwandike ibaruwa. Ubwo umusore niko kuba yamubwira ati menya aho ugarukira, ariko cunga umunwa wawe ureke kuba wavuga amagambo ameze gutyo. Ubwo Yoko yari ari kuba yabwira atanga ntabwo ari imbuga yawe, ati kandi nta ikindi, niba ugiye kugenda genda utavuze. Arangije aramubwira ati rega wowe n'ubundi uracyari umuhombyi, ati rero genda nk'umuhombyi. Ubwo niko kuba yamubwira ati cunga intambwe zawe, ati ujye ushyiramo distance igihe uri kuba wamvugisha. Ubwo ngubwo disi yari ari aho ngaho yumiwe, ariko arangije aramubwira ati kandi congratulation ku bw'ubukwe bwanyu. Ubwo ngubwo Yoko niko kuba yamubwira ati n'ubundi umwanya wa CEO, ati umuntu uzamubera umugore agomba kuba ari njyewe, ati kandi ndahangaha kubwe. Ubwo ngubwo niko kuba yamubwira ati mugabanye amagambo aho ngaho mureke kuba mwapfa ubusa. Ubwo ngubwo Yoko niko kugaruka yishyize hejuru, ari kuvuga ati ariko ubundi wowe nta gihe uzaba uri ku ruhande rwanjye. Ubwo ngubwo niko kuba yamubwira ati utagira ngo twibagiwe yuko wibye dokima ahangaha ukaba wazitanga, ati ukomeze kuba wacunga ururimi rwawe kandi wirinde. Ubwo dusize ahangaha ari na Yoko barimo kuba batongana, ndetse umukobwa ahisemo kuba yakigendera, ndetse agiye no kuba yakandika iletera isezera. Kora subscribe utazacikwa na episode ikurikira, ndetse like na comment ni ingenzi cyane. Ntibibuze kwibagirwa no gusharinga iyi nkuru yacu kuri bagenzi bawe.